Abakora ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro bavuga ko mu gihe umutekano w'ubuzima bwabo witaweho bibarinda impanuka kandi bikongera n'umusaruro. Ni mu gihe bagaragaza ko abakora uyu mwuga mu buryo bwa gakondo n'abitwikira ijoro bibagiraho ingaruka, bagasaba ko hakorwa ubukangurambaga n'ubugenzuzi bwimbitse. Nk'abandi baza bitwikira ijoro bashobora guhuramo n'impanuka nyinshi zitandukanye, kuko kishobora no kubagwira ntagire n'umuntu umenya ko bari barimo. Nga wiyambare ikabutura isanzwe, washaka kwambara inkweto, washaka kwambara ibirenge, n'akamambiri twazijyanagamo, mbese nta kintu, nta n'ingofero twambaraga. Ariko ubu ngubu ho bimeze bite? Ubu ngubu ibikoresho byose turabifite, urabona mfite ingofero, mfite itoroshi, mfite agapfukamunwa. Akarere ka Rwamagana ni kamwe mu turere 7 two mu ntara y'Iburasirazuba gakorerwamo ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro yiganjemo Gasegereti na Koruta. Mu minsi ishize kagaragayemo impanuka zatewe n'ubucukuzi kubera impamvu zitandukanye. Lionel Sematuro, umukozi wa kampani ya Pirani Rwanda Limited ushinzwe ubuzima n'umutekano by'abakozi, avuga ko nubwo hari bimaze kugerwaho mu gukumira impanuka bagifite byinshi byo gukora. Kuko iyo tuvuze ubuzima n'umutekano mu kazi ntago bijyana gusa n'ibikoresho utanze, ntago bijyana gusa na byandi bakunda kwitanga ibikoresho by'ubwirinzi, bijyana na mindset, bajyana n'imitekerereze n'imyifatire mu kazi. Akaba ari ikintu rero dushira imbere kugira ngo duhindure uko abantu bakoraga mbere, nuko tugomba gukora kugira ngo uko baje ariko bataha mu buryo butekanye. Kubw'iyo mpamvu rero nkuko mubizi tuba tugomba mbere na mbere gusesengura, kugenzura aho dukorera. Ikigo cy'igihugu gitsura ubuziranenge RSB na Minisiteri y'Abakozi ba Leta n'Umurimo bahatangije ubukangurambaga bugamije gukangurira abakoresha kubahiriza amabwiriza y'ubuziranenge mu rwego rwo kubakangurira kwita ku buzima n'umutekano by'abakozi babo hagamijwe kubarinda impanuka. Antoinette Mbabazi ni umuyobozi w'ishami rishinzwe gutanga ibirango by'ubuziranenge muri RSB. Kuriya kubakira ikirombe biriya ni bimwe mu by'amabwiriza ateganya. Uracyubakira nyuma yaho ukashobora kuba wahana abantu ibyo bambara by'ubwirinzi, gushiraho ibyapa bishobora kuyobora umuntu akamenya aho akwiye kujya n'uburyo agomba kuhitwara. Ibyo byose ni ibintu bikubiye muri ariya mabwiriza. Umuyobozi wungirije w'akarere ka Rwamagana ushinzwe imibereho y'abaturage, Mutoni Jeanne, avuga ko ubu bukangurambaga buje ari igisubizo cyane cyane ku bakora ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro, kuko umwaka ushize batakaje ubuzima bw'abaturage batari bake, abandi barakomereka. Uyu munsi umuntu yavuga aho hapfuye abantu bajya kugera mu 10 icyarimwe, naho ubundi hari bigenda biba 1 2. Ikibazo kugeza ubu ni abantu bashobora kwihisha bakajya mu birombe bitabanje kwigwaho ngo harebwe n'ubuziranenge bwabyo. Ibyo nibyo bibazo tugira, kandi nicyo turimo gukangurira abaturage uyu munsi kugira ngo byibura dukorane na kampani zibe zifite ibikoresho byujuje ubuziranenge, bibe bifite abakozi bafite uburyo bitaweho, yewe n'abakoresha bafite uburyo bitaye ku bakozi babo. Kubahiriza amabwiriza y'ubuziranenge no gukoresha ikoranabuhanga mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro ni zimwe mu ngamba leta yihaye zo kongera umusaruro ukomoka ku bucukuzi, aho byitezwe ko amafaranga buvamo azava kuri miliyoni 350 z'amadolari, ni ukuvuga amafaranga y'u Rwanda asaga miliyari 345 muri gahunda ya guverinoma y'imyaka 7 akazikuba inshuro 2. Jean Paul Turatsinze, Televiziyo Rwanda mu karere ka Rwamagana.